Ikaze kuri YouTube channel Matene Art, mwe ikaze ni mu kiganiro ibyumvo ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi mu kiganiro ibyumvo nakoze ibisa nko kwibaza, nibaza ni ese koko niba ijoro riba wariraye kuki hagombwa impamyabumenyi? Iki ni ikibazo kiza no kuduhesha kwibaza n'utundi tubazo tugishamikiyeho, ndetse no kuza kugira ngo bidadutere kwagura ubumenyi, ndetse bidutere no gufata kwiyumvira birenze. Biraza gutuma twibaza ati ubwo umwigisha w'iyobokamana we agomba kuba ari muntu ki? Ni ikibazo nibajije bitewe n'uko ubu turi mu gihe cyaho bavuga ngo abigisha iyobokamana bagomba kuba barabyize amasaha runaka, ngo aya mashuri bafite. Rero byanteye kwibaza ni ese koko niba koko bavuga ngo umwigisha w'iyobokamana agomba kuba yarize, kandi abize twese turabazi. Iyo tugiye kureba abantu bize ni abantu batinze mu mashuri cyane, ndetse usanga no mu buzima bwa hanze ntabwo babwumva cyane nk'uko umuntu wabubayemo abufitemo ubunararibonye, yahuriyemo n'ibyabwo n'ibizazane n'amakosi menshi yo kuba hano hanze. Kandi iryo yobokamana turyigisha abantu bari hano hanze mu rwego rwo kubakomeza. Mu by'ukuri iyobokamana umushinga waryo cyangwa se icyo rigamije ni ukurema abantu umutima no kubakomeza, kuko na Bibiliya iyo urebye akenshi yanditse ivuga abantu bagowe, ariko bakaza kongera gusubizwa n'Uwiteka, bakongera kuza kwitabwaho n'Imana. Rero usanga iyobokamana niba ryigisha kwihangana no kugira ngo riremwemo abantu agatima no kugarura icyizere, ariko bakavuga ngo rizajya ryigishwa n'abantu bize baryigiye. Ubwo n'ubanga ba bandi tuzi bagiriwe n'ubuntu n'Imana, ba bandi bagize ubuntu bw'Imana twita inzahuke ku bwa Rugira, inzahuke ku bw'Imana, cyangwa se bagaragaraho ineza y'Imana. Twe tuzi ko mu buzima bwabo ari ineza y'Imana bitewe n'ubuhamya tubaziho, kuko iyobokamana ubundi ryakigishijwe, ngewe mu byiyumvo byanjye byakigishwe n'umuntu ufite ubuhamya, kuko umuntu ufite ubuhamya niwe ubivugaho ukumva wanamurebaho ukabona ko ariho ku bw'Imana, ariho ku bw'ineza y'Imana. Niyo abivuga uba wumva koko abigukomfirima, ukumva ko abikwinjizamo neza, pana wa muntu uvuga ngo yarabyize. Kuko umuntu wabyize ubuhamya abitse burya ntabwo ari ubuhamya bwo yakubwira ngo wumve neza ko uyu muntu akwinjiza mu gakiza. Rero umuntu wa wundi wanyuze mu buzima bukomeye, kuko akabona kubaho kwe habayeho Imana n'ibitangaza gusa, iyo abikubwira, ndetse nawe umurebye, nawe wari umuzi imbere, bituma ubifiringa, ukabyumva neza, ukumva ukanabona ukuri neza, ukavuga ko Imana ibaho. Ariko umuntu wabyize ntabwo ngiye nemeza ko, yego nabo bagira ubuhamya, ariko ubuhamya bw'umuntu wabaye mu mashuri urumva ntabwo yigeze agiraho kumenyerana n'ubuzima bwa hanze ngo abumenye, abone imibereho iri hanze. Nk'abantu bazi wa mupasiteri Theogene, wumvaga ko akwigisha aho bavuga ati ngende nzahuke, ukumva koko urabyumva neza, ukavuga ati ni ukujya neza kw'Imana. Wumvaga ubuhamya atanga ko yigishaga kenshi yibanze ku buhamya. Umuntu ufite ubuhamya bwinshi koko yagiriwe n'Imana, ukabona ko yazahuwe koko. Ariko umuntu wabyigiye sinibaza neza ko yakwigisha ngo ufate cyane, kuko ibinavuga arabisoma, nibyo abwirwa, ntago abizi, ntago anabivuga ngo wumve abikwinjizamo nk'umuntu wabinyuzemo. Ubwo umuntu wabinyuzemo afite uburyo abivugamo, uburyo abikwinjizamo, uko kumva koko ni ineza y'Imana. Rero umuntu ubundi ugiye numva umuntu wigisha ijambo ry'Imana yagomba kuba kuko nawe agaragaraho kuko ineza y'Imana, yarigiriwe neza n'Imana, ku buryo abivuga koko kandi binamuri, kuko ari nawe abayeho ku bw'Imana, ukumva ko ari umuntu ubigukomfirimamo. Ariko umuntu uvuga ngo wabyigiye ntabwo rwose kwigisha, ntabwo mbyumva neza. Yego barigisha, ariko ntabwo biza neza nk'umuntu wabinyuzemo, ukuremamo icyizere cyo kubaho
kuko iyobokamana rishinzwe kuremamo abantu icyizere cyo kubaho no kugira ngo bongere bagaruke ibuntu. Rero niba twanze ko abantu bigisha abandi baremamo abantu bagomba kuremamo icyizere cyo kubamo abandi ari abize, kandi hari abaremwemo icyizere n'Imana bongeye kugirirwa ubuntu n'ineza y'Imana. Twigisha abandi bagomba kuba ari abantu bagiriwe neza n'iyo Mana, bakabivuga koko, kandi nabo wabareba nuko waba ubazi cyangwa utari unabazi ariko babikubwira ukabona koko ari neza y'Imana. Rero abo bantu njye nibo numva ko bakwigisha ijambo koko rikagufata. Naho ubundi iyo tugeze mu impapuro z'impamyabumenyi ni impamvu zo kumva ko uyu azi ibi na biriya, bityo bigatuma aboneraho gutana n'uriya. Naho ubundi hakwiye kubaho ko habaho umuntu ushoboye kandi ufite ubuhamya atanga abandi bantu, kandi akabigisha koko nawe bimusa byiyumvamo neza. Baravuga ngo yarabyize kubyiga ni kimwe no kugira ngo ube wigisha ibintu bifata abantu ni ikindi. Rero uzumve nka Bibiliya akenshi nayo ivuga ku buhamya bw'abantu bagiriwe neza n'Imana, kuko iyobokamana usanga ariho hantu ishingiye cyane. Rero uvuga ngo uzigisha uzajya wumva ubuhamya bw'abandi aribwo uzubarira abantu atari ibintu wanyuzemo, ntabwo mbyumva neza. Nk'uko wabiha umuntu wabinyuzemo, ahubwo akakubwira ukuntu we yazahutse abifashwemo na Rugira, kumva koko kabikwinjizamo ijambo rikakwinjira. Rero iyo ngeze kuvuga ngo impamyabumenyi zitesha abantu babifitemo impano, ndetse zitesha agaciro abantu babifitemo impano, ndetse banagiriwe neza n'Imana kandi basa koko nk'ineza y'Imana. Urumva izi impapuro z'impamyabumenyi rero zisa nk'aho ari ugutesha agaciro intumwa z'Imana, za zindi koko zivuga ubutumwa bwiyaritse muri bo, kandi bwanabagiriye akamaro, kandi bwanabaremye umutima. Pana babandi bavuga ngo twe twarabyize, twize kujya tubabwira gutya kandi mukayoboka. Oya, ibyo ntabwo bifata cyane, gusa nabyo birakora, ariko burya bumve ko dukeneye n'abantu koko bafite ubuhamya, ari nabo bayobozi bacu bafite ubuhamya, ni nabo babasha kukubwira ijambo ukumva, kandi wanabareba koko ukabona basa koko nk'ineza y'Imana, ukabona ko hari Nyagasani wabagiriye neza, abantu ukabona ko birabasa. Rero niyo mpamvu nibajije iki kibazo, ese koko niba ijoro riba wariraye, kuki hatabaho kureka ngo abariraye batubarire ubuhamya ibyo baboneyemo, ahubwo bakatangira ngo udafite impamyabumenyi rwose urarya benshi. Ibyo bintu rero ntabwo njye mbyumva, ubwo niko nayumviraga. Ubwo n'abandi mufite ibyiyumviro mwabinsangiza. Sawa rero, murakarama.